Nshuti bakunzi ba Mr. Joinder mumeze mute nkuko dusanzwe tubageza amakuru gatano kuri gatano reka tubashe kwerekeza kuri uyu mugabo majoro uri ngoma ni mujya akomeje kugenda agaragaza amateka menshi cyane ndetse y'ibikorwa bizima aho yaje kuvuga ko byanze bikunze ubu ngo bagiye guhangana n'ingabo za Burundi bitewe n'amakosa ziri kugenda zikora ngo nubwo zaba zifite ibikoresho bingana iki majoro uri ngoma ko agiye guhangana nabo yababwije cyangwa se yaba bukeye ibi ngibi byaje gutangazwa nyuma yuko amaze kumva ko ingabo za Burundi ziri kugenda zica abaturage b'abakongo cyane cyane abasanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda nge nababwiye kuko nitwa Mr. Joinder wowe witwa nde basha kutwandikira muri commentaire ndetse like share comment zanyu zirakenewe utibaje gukanda abone cyangwa se subscribe na kakazo gya gatukura kugira ngo kabe umukara Reka tubashe kwerekeza mu gihugu cya Congo ni mu gihe aba bagabo bakomeje kugenda bahangana ndetse tukatuje kubabwira abari guhangana ndetse no guhatanira umwanya wa perezida uwa mbere ni perezida Tshisekedi Tshilombo ndetse utavanyemo Joseph Kabila ndetse utavanyemo Moise Katumbi uyu nguyu akaba ari umugabo utajyuvugirwamo cyane ndetse kimwe nkuko ibintu bikomeje kugenda bihindurwa ndetse no guhindura character nyinshi cyane yuko byanze bikunze perezida Tshisekedi ashobora kuba ari ufite uburangare bwo kugira icyo yakora kugira ngo umutekano ugere mu gihugu cya Congo Reka tubashe kwerekeza ku musozi mukuru cyane wa Kicanga aho ibintu bikomeje kugenda bibi ikibazo gikomeye cyane aho abaturage bamwe na bamwe bagiye bavuga ko byanze bikunze kuri uyu musozi n'amahoro n'umutekano wigeze uhagera bitewe n'uko igisirikare cya M23 cyahageze bimaze gutinda Ni mujya abaturage bamwe na bamwe batuye mu duce dutandukanye ndetse bamwe bari kuvuga ko byanze bikunze bagomba kuzagira icyo bakora ndetse bakavuga ko byanze bikunze giye gutanga umusanzu ukomeye cyane ndetse bafashijwemo n'umutwe wa M23 ni mu gihe M23 yashinze amashuri ndetse akomeye cyane ndetse akabasha kuba yayoborwa ndetse bakaza gushyiraho universite ndetse n'amashuri ya primaire ndetse tukaba twabashije kuganira mu banyeshuri bamwe bagiye biga muri ibi bigo Ese namwe mutega makuru amwumve uyu munyeshuri kintu agiye kubabwira. Ese wa munyeshuri we ubona ibungubo amasomo ameze ute? Tubona amasomo gari kugenda neza dufite abayobozi badukuriye mu bigo ubu nta kibazo. Mu bijyanye n'uyu mutwe wa M23 muwumva wute byaba biri kugenda neza ya waba uri kuzana amahoro bimwe bisesuye kimwe nk'uko turi kumva amakuru ko M23 yaba yarashinze aya mashuri kugira ngo mubashe kwiga ndetse tukaba twaraje guhabwa amakuru ko ari mwari mwaraje guhabwa ndetse no kuvanwa mu ishuri ibi ngibi bikaba byaje kubabaho ni iterambere ryiza cyane kujyanwa mwongeye musubire mu mashuri ubu twari twaravuye mu mashuri leta iradufata idusubiza mu mashuri ubu turiga nta kibazo murakoze cyane kuba mubashije kuduha ikiganiro cy'umunota umwe ndetse ubu ngubu tukaba tugiye kugira icyo tuganira ndetse abaturage bamwe muri bo bakomeje kugenda bavuga ko bagize umusaruro batanga ndetse n'ibyo babyaza umusaruro rero bakunze ba Mr. Joinder muzi yuko ko twahoze tuganira mu banyeshuri bamwe na bamwe mu gihe M23 yatanze umusaruro kugira ngo babashe gusubira mu kigo ndetse basubire no kwiga ndetse bakaba bari gushimira M23 ko yatanze umusaruro nubwo igisirikare cy'u Burundi kiri gushaka kubasagarira ndetse no kugira ngo babe za mayibobo ariko bikaba bitazigera bikunda mu gihe uyu mutwe wa M23 waba ugihari ibenge bikomeje gutangazwa hirya no hino ndetse bikavugwa ko nono bigiye gushyirwa muri gahunda asorutane makenga akaba yatanga umusanzu ukomeye cyane ndetse hakaba hagira ikirwa cyangwa se n'igikorwa hagati muri ibyo ngibyo bakunzi ba Mr. Joinder rero nkuko twiyemeje ko tuzaya tubagereza amakuru kugiye kandi ko tuzazigera tubatenguha reka tubashe kwerekeza mu mugi ndetse wa Goma aho bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane mu gihe M23 yabashije guhabwa amakuru ko bagiye kugabwaho igitero cya Fardc ndetse n'abacancuro benshi cyane kugira ngo babashe kubarindimura ariko ntibyigeze bikunda mu baturage bamwe na bamwe bagiye bavuga ko aba bana bagiye bava mu mashuri bashimishijwe nuko basubira mu mashuri ndetse kugeza kuri izi saha bamaze kunezererwa ndetse no kubaho neza mu bwisanzure ndetse aho M23 yavuze ko byanze bikunze haba kaduruva gakomeye hata bakaduruva gakomeye abana bagomba gusubira mu ishuri ndetse bakagira umutekano usesuye
Reka tubashe kunyarukira kuri aba baturage bamwe na bamwe bari ku musozi wa Kicanga ndetse na za Kirorirwe utavanyemo na Nganzo, aho bakomeje kugenda bahura n'umutekano muke yabitewe nuko sekirite yaho yabari nkeya ndetse ubwicanyi bukaba buri kugenda abuba abeshi cyane. Ni mu gihe igisigari cya Fardc gikomeje kugenda gikora amateka atigeze abaho muri iki gihugu cya Congo, ndetse aho bari gufatanya n'umutwe wa Wazirendo bakabasha kwica abaturage cyane cyane basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ni mu gihe uyu mugabo waba watangaje ibi ngibi yaba afite icyo abigamijemo nubwo byose bitarabonerwa igisubizo. Reka twongeye tuzamuke ku musozi wa Rucuru, ndetse aho ibintu biri kuvugwa ko byanze bikunze Perezida Gisekedi nawe agomba kuzigira mu rugamba asiga ubundi akabasha kuba yahangana nawe kimwe nk'uko ibintu bikomeje kugenda biyobera abantu. Nitwavuga amakuru tugende twiyibagiza ibibazo biri kugenda bibera muri iyi si, cyangwa se tugende twiyibagiza ahandi twaba twaravuye, ndetse kugeza kuri izi saha aho ibintu bikomeje kugenda abiba ikibazo gikomeye. Bakunzi ba Mr. Joy Inda TV rero nk'uko twiyemeje ko tuzatubagereza amakuru ku gihe, nuko twavuze ko ubu ngubu kuri izi saha bikomeje kuba agateranzamba cyangwa se akarushya nzamba, aho bamwe muri bo bagiye bagaragaza amarangamutima yabo ko nta kintu baba barigeze bakoregwa kandi barakoze ibikorwa abizima. Nje nababwiye uko byanze bikunze nzajya mbagerezaho buri gikorwa cyose ku gihe kimwe nk'uko ububasha naba mbufite, ni kimwe nabasha kuba nabo babyazamo umusaruro ukomeye cyane. Reka tubashe kunyarukira kuri uyu mugabo ndetse akaba yaraje kwicwa n'ubutegetsi bwa Perezida Gisekedi ndetse n'ubwa Yirakiza, aho ibintu bikomeje kugenda biremera ndetse bikabasha guhindura amateka akomeye cyane, ndetse bikabasha kuvuga ko byanze bikunze bigomba kuzigirwa ingamba. Reka tubashe kunyarukira kuri aba basirikare b'i Burundi, aho bakomeje kugenda bifatanya n'ingabo za East Africa Region Force. Izi ngizi akaba ari ingabo nazo zivanzemo ingabo z'i Burundi ndetse n'ibindi bikorwa bikomeye cyane, aho abaturage bamwe muri bo baje kugaragaza amarangamutima yabo ndetse bakavuga ko bitigeze bibaho ibintu baba bakorewe, ndetse ni mu gihe namwe mwarimu maze igihe mugira icyo mugaragaza cyangwa se mutanga umusaruro kuri mwebwe. Bakunzi ba Mr. Joyinda, nta kindi tuba twabashyiriyeho ndetse no kugira ngo mudukurikira, nta kindi bisaba rwose ibyo gukora sabone, subscribe, like, share, comment, ahasiga ubundi tukagendana 5 kwa 5. Ni wa mwana wanyu Musamariyane ina lilai. Sawa, murakoze cyane mubashe kugira icyo mugeraho, ndetse aho ubu ngubu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane. Cyau cyau.